turashoboye hari abafite ubumuga bw'ingingo z'amaboko, hari abafite ubumuga gukina n'abandi bana, kubuzwa moteri, ejo ugasanga wicaye muri hoteli. Ninze abanyamakuru barahari, n'inzego zose babonamo abafite ubumuga. Yego. Hakenewe rero ko n'abandi aho bari hirya no hino babyumve. Yego. Abantu nyine mujye mwitabira no gufasha abafite ubumuga. Cyane. Ariko gake ngeraho ndebe ibikezi bibaho, ngeraho mpuma, ariko ikintu bita ubugeni, ku buryo nakurebaga nka kubumba cyangwa gushushanya neza. Manzina Innocente, love you. Manzina Innocente turabakunda cyane cyane cyane. Manzina Innocente nukuri turabakunda cyane. Iyo bashyize hamwe imbaraga bagera kuri byinshi. Manzina Innocente, Manzina Innocente turabakunda. Nalingi yo mingi na wapenda, I love you so much. Manzina Innocente, Manzina Innocente, songa mbere. Oh yes, reka nongere ngo ikaze dukurikiranye kuri Manzina Innocente TV muri kumwe na Nyashyo y'u Rwanda rwanya rwakazamura igishimo cy'Abanyarwanda bagasuka mutondo saa 7 n'umugoroba saa matera gake cyangwa saa mundi wicare kuri Manzina Innocente TV wirebera byinshi byiza tuba twagutegura uyu mwaka. Dufite akazi kenshi kandi tugomba gukora mu gihe gito nkuko muri kwibona. Ndagusaba gukora subscribe nimba utari wayikora, ndetse nawe wayikoze ndakwinginga ngusaba cyane sharing ibiganiro byacu kugira ngo bigere kure cyane hashoboka. Uyu munsi ntabwo usanzwe, murabona umuntu udasanzwe imbere ya screen zanyu, ni umuntu mukuru nawe arabibwira. Ntekereza ko n'abantu batamuzi ari baki. Umusaba bimeze biti? Ni neza. Fresheri? Fresh. Uyu munsi gahunda no kugira ute? Ni ugutwika tugatarama tukishima, ariko dufite n'ikindi kintu gikomeye cyane turi buze kuganiraho. Uyu munsi ni umunsi udasanzwe cyane cyane ku bantu hamwe, sibyo? Naho bari hose ndizera neza kuri buze kubataramira. Umunsi wose buya ntubusanzwe babyutse ugasanga uhumeka umwuka w'abazima. Yego. Imana yawukongeje uyo munsi ntabwo ubusanzwe. Cyane. Yes. Kagira inkuru re. Nawe kayigiri. Harya niko bavuga ubwo ngubwo. Ni kubaza abakuru. Ni nzinzi wanzigiye. Ngo hayi kazanga. Urakoze cyane. Banzu batemo. Ye. Cyane ni vuba vuba. Baguhere. Urukundo nyarukundo ntirugira umupaka. True love has no border. Even if the sky is falling me down, yenza komeza mukunda urukundo rurutabye. Urukundo nyarukundo ntirugira umupaka. True love has no border. Even if the sky is falling me down, yenza komeza mukunda urukundo rurutabye. Show me the love, cause you have love. Show me the love, cause you have love. Uyu musore babwira n'umuntu mugabo, abakobwa benshi bavuze ko bamukunda, yakunze umukunda urukundo rurutabyo. Show me the love, cause you have love. Uyu mwari mbabwira n'umwari w'umutima, yari nyamwicara bagacunda kongera inyana ubwatsi, inyambo zikavumera ibisabo bikanira. Amatabu n'imitozo amarwa ashengura intama. Wow. Akuru yafite. Ko
kunumva urenze niko ndakumva ntago narenga kandi ngo ndenga huri ndahari gusa urahari gusa abantu kunumva bateye ubwoba se yes iyi ni indirimbo ni True Love iba kuri YouTube channel yanjye wanditse Nzinzi Wanzigiye direct tuyibona True Love kabisa uzibona yes iringara se naryo ugwamo neza na ebe munoko yaringala kiriho akaririmbo kiringa ndashyiraho akanjye kari miringa nta kibazo hasi rwose wisanzure ntari uyu munsi ni Nzinzi Wanzigiye Come to me. Iyo nitegereje neza nkareba Sadunda ndanezerwa. Iyo nitegereje neza nkareba Sadunda ndanezerwa. Nalinge mingwana. Nakupenda sana. Je t'aime trop. I love you so much. Come to me, come to me. Yewe ni mureka babwira ibyo nabonye mu rukundo. Uyu munsi urakurwa, ejo nawe ugakundwa. Ariko urukundo ntirworoshye. Iya lilelele, rugukuriye ubuka, ukagutanya nabiyo, ukaguhuza na Nzinzi. Ariko urukundo ntirworoshye. Iya lilelele. La mule za mwanadima be kondo kukunda abandi. I love you so much. Come to me, come to me. Wow. Sasa yani come to me. Ndagira ngo nkurira kandi kantu kamwe twinjire mu kiganiro neza cyane. Uyu munsi ni umunsi w'inkoni yera, sibyo? By'umwihariko n'umunsi mpuzamahanga w'abantu bafite ubumuga bwo kutabona. Ndagira ngo ubanze basusurutse ahantu bari twinjire noneho mu kiganiro neza, nabo hari akajeste ka Danje wabakoreye. Ndakoze cyane. Nk'abafite ubumuga ari bwo bwose, abafite ubumuga ari bwo bwose, turashoboye, turashoboye, dufite intego y'ubuzima. Abafite ubumuga mwibaheza mu bikari, oya ntitwavukiye kuba mu bigo by'abafite ubumuga. Dufite uburenganzira bwo kuba mu miryango, gukina n'abandi bana, kubuzwa, kugana ishuri tukiri bato. Dukeneye izo simburangingo tutavukanye, dukeneye izo simburangingo tutavukanye. Oya mubimenye tukiri bato, oya mutumenye tukiri bato. Abafite ubumuga ari bwo bwose, turashoboye, dufite intego y'ubuzima. Abafite ubumuga ari bwo bwose, dufite intego y'ubuzima. Turashoboye, turashoboye. Hari abafite ubumuga bw'ingingo z'amaboko, hari abafite ubumuga bwo kutabona, abafite ubumuga mwibaheza mu bikari, abafite ubumuga mwibaheza mu bikari. Iyo duhawe
imbaraga nibwo ubushobozi bwacu bugaragara bwashoboka abafite ubumuga turayakeneye tubigisha ikoranabuhanga mu makereza mu iterambere abafite ubumuga ubwo ari bwo bwose turashoboye dufite intego y'ubuzima dufite intego y'ubuzima disability is not inability disability is not inability disability is not inability dufite intego y'ubuzima dufite intego y'ubuzima abafite ubumuga bibaheza mu mikari amahirwe ashoboka abafite ubumuga turayakeneye amahirwe ashoboka abafite ubumuga turayakeneye tubigisha ikoranabuhanga mu makereza mu iterambere abafite ubumuga ubwo ari bwo bwose turashoboye. Wow. Nkoze ku mutima pe. Amakuru wayafashe? Amakuru nayafashe. Tumuga turashoboye. Ntabwo turi abantu nyine. Yego. Bo gufatwa nyine uko wiboneye kuko wenda dufite ibibazo hari ingingo tudafite. Ariko turashoboye. Nibyo ngaragaza ibikorwa byinshi dukora. Yego. Kandi namwe ntago mwaba muzi ko nashoboye ngo umuntu umere. Ntago bishoboka. Ariko bishoboye rero n'impamvu nshishikariza abagenzi banjye kutitinya. Bagatinyuka bakagerageza mu by'Imana yabahaye. Buri wese afite impano. Yego. Afite impano kandi ishobora kumutunga cyane. Cyane so urakoze cyane rwose umuntu wese ufite ubumuga ubwo ari bwo bwose nkuko bivuze yumve ko nawe hari icyo yakora ndetse yumve ko ashobora kwiteza imbere ndetse agateza na famiye y'imbere sibyo so rero wadutaramiye kandi uracyanadutamira ariko ndagira ngo mu by'ukuri udusobanurire ko uyu munsi w'inkoni yera ugire bike uvugaho. Bakoze umunsi w'inkoni yera ngira ngo wenda bari imbere ya kamera zanyu barayibona. Yego. Iyi ni inkoni n'amaso yacu n'amaso yanyu uyu munsi rero n'uw'inkoni yera. Yego. Iyi nkoni yera rero niyo maso yacu twifuza ko buri wese buri munyarwanda yamenya iyi nkoni akayubahiriza kuko niryo jisho ryacu zari by'akantu gutokoje ukoze mu jisho birakugora kandi kumvomereye nabi niko natwe ino nkoni yacu yo umugonzi umuntu yifite umubabaza nyine nkuko ijisho ryawe ribabara nkuko niyi nkoni yugonze bitubabaza kuko niyo maso yanjye. Yego. Iyi nkoni yera rero nshimira n'ubuyobozi bwa RUB ni umuryango wita nyine ku bantu bafite ubumuga bwo kutabona. Yego. Nibo baduha zino nkoni. Ariko nibuze ko n'umunyarwanda ku giti cye yayishaka akayigura udafite utayifite yes birashoboka. Ni byiza rero ko abantu bamenya agaciro k'iyi nkoni niba babonye umuntu ufite ino nkoni mu muhanda bagomba kumenya nyine uwo ari we. Afite ubumuga bwo kutabona atikururiye. Cyane yes. Ubwo rero ngira ngo ni umunsi abantu bakwiye guha agaciro igihe cyose babonye umuntu ufite inkoni yera bakamuha amakuru. Ntago yonyine iyi nkoni ntago ihagije mu buzima bwacu ku buryo tutakeneye n'abandi bantu. Muri abo dukeneye rero harimo batugirira nabi batugonga, harimo abaturyanira inzara, abarimo baga kutuyobora twayobye. Bikaba ari ibintu bibabaza. Ariko nizere ko ikinyamakuru cyanyu kirushaho gukangurira abantu ko inkoni yera nyine ni ijisho ry'umuntu ufite ubumuga bwo kutabona. Ushaka ko rero abantu bayiha agaciro ntabwo agaciro inkoni ngo ukimenyerayo cyane rwose. Ibyo rero turabikeneye ariko tunashimira hari ibigenda bikorwa kuko nk'ubu hari inzira z'abafite ubumuga tugenda tuzibona ntabwo tukigira ingorane cyane ariko ni muri Kigali ni hakeya mu ntara ntabwo birahagera. Dukeneye nyine ko ibikorwa byorohereza abafite ubumuga byiyongera ubwo ari bwo bwose byiyongera. Yes murakoze cyane. Ngiye nakibaza iyi nkoni ko mbona
bishobora kuba ni irihe tandukaniro riri hagati wenda n'izindi zisanzwe ni ikigufasha cyane ngira ngo wabonye ko nyizinga ikizingura yego nyine iyifite nk'ubushobozi kuko nawe iyo ugenda mu nzira uko ugiye ubushobozi bw'amaso bwapfuye yego iyi nkoni niyo nsigarama icyizere ko nyitaye imbere yanjye impa amakuru nimba hari ahantu hatameze neza nkamenya uko nitwara nimba hari ibuye hari esikariye se hari igiti amapoto mbese ibintu byinshi biri imbere yanjye mbimenya nkoresheje no nkoni ubimenya iyo ubwayo hari sinyari ishobora kuguhereza mu maboko yawe cyane iyo gifashe ntya mu ntoki yego yes amakuru ino nkoni imfasha kuyamenya igufasha kuyamenya harakabaho inkoni niziye ngira ngo wagorora imvugo buryo umuntu abana n'ikintu akunda bakumbana n'ubumuga wagira ngo nabuhisemo cyane ibyo ni ikosa abantu mukunda gukora mutabizi ariko kubera ko Bibiliya iracyabashyigikira yewe iracyatwita impumyi oya na ibimuga ibirema nta mpamvu ibyo bintu rero ntabwo bijyanye nyine n'igihe cyane imvugo y'iki gihe ariko karagaciyemo kandi merci ntabwo bafite ubumuga rero bashobora kubura ingorane abafite ubumuga plutôt ingorane ziba ari nyinshi tuhura n'ingorane nyinshi z'ubukene yego kugira ngo uzabashe kwigondera wigurira umwenda abafite ubumuga benshi ntibagira amazu babamo bahora bacumbika yego abafite ubumuga benshi tubaho rwose nabi pe niba abandi barya nka gatatu cyangwa kabiri twebwe hari igihe urya rimwe cyangwa ntunarirye kubera ko n'utwo wabonye tuba twashyiriye mu ngendo ukabona biragucanze ugatega akamoto ntabwo udafite umuntu ukuba hafi niyo umubonye nawe bisaba kumutegera niyo mpamvu abafite ubumuga rero bakunda guhera mu byaro bagahera iyo ntibabashe kugera aho abandi bari kubera ikibazo cya transport natwe tubashe kwibona ntitubone ubundi buryo bwo gukora n'ibindi kubera ubushobozi bukeya ingorane rero zirimo mu bafite ubumuga turibwa nk'ubu baranyibye nk'ubu duhetse kwibwa gaze duhetse kwibwa gitari kandi tukabitwarwa n'abantu bareba nubwo abantu bareba harimo ikibazo harimo abatakiturebera kuko nk'iyi gitari ntabwo ariyo yanjye nari nsanga ngo abantu barayizi iyanjye barayinyibye urumva rero nimba wantumiye nkarinda iyo nkodesha gitari biba ari ikibazo kandi nagombye kuba mfite iyanjye ariko icyizere iyo kiba gihari kuko turi muri leta y'ubumwe kandi yumva abantu bose icyo byose hari igihe bizagera abantu babyumve abantu nyine mujye mwitabira no gufasha abafite ubumuga ntabwo dukeneye ubufasha bumwe buhoraho uko nabivuga mu ndirimbo iyo duhaye imbaraga nibwo ubushobozi bwacu bugaragara dufite impano dufite ubushobozi bwo gukora ariko dukeneye amaboko ntubizi se ko hagarikiwe n'ingwa aravoma cyane amaboko twakora ibirenze n'ibyo mutanashobora cyane neza kuko biranagaragara kuko hari abantu babona bafite amaso yose ariko kuba yacuranga gitari atabishobora ahubwo ngiye nakibaza ikibazo nari ndimo nibaza kindi ubumuga warabuvukanye cyangwa byaje ukuze ubumuga narabuvukanye ariko butagaragara ngeze mu myaka 6 nibwo tanya kujya ngaragaza ibimenyetso ariko nibyitabwaho nabimenye nkuze nabimenye nkuze ariko n'uburwayi navukanye ariko bwatangiye kumfata nkuze nyine kuko ukomeje kubaho nyine ndeba ariko gake ngeraho ndeba ibikezi bibaho ngeraho mpuma ariko ni ibintu navukanye birere diteri abantu bayabize barabyumva ariko ni ibintu nakiriye numva ko ntabwo bijya bimbuza kwishima no gushimisha abantu cyane gucuranga gutya wabimenye ufite ubumuga bwaramaze kuba nabyize nyine jewe mu bundi nize cordari nize ikintu bita ubugeni ku buryo nakurebaga nka kubumba cyangwa gushushanya cyangwa kubaza mu giti iyo byanze mu mashyi rero ujya mu mudiho cyane nahise mpitamo gucuranga kugira ngo nyine nazaza ku mwanya gusa wenda narakwimye icupa igihe nari imeze neza nyireba uzi gusaba wowe wimye ni n'igitutsi navuze reka basi nige umuziki ngerageza mbaririmbire nibabishima bayame nibatabishima nabyo nyine mukomeze niririmbire oya kubishima byo ni ihame so ndagira ngo rero ugira ikintu mbwirira abantu
bafite ubumuga nk'uko nabivuze, hari abo usanga batotezwa mu miryango yabo, sibyo, bafatwa nabi. Ndagira ngo umbwirire abantu bashobora kuba cyangwa se abantu badahereza agaciro abantu bafite ubumuga, ndagira ngo ugire ikintu bambwirira, wabinyuza mu ndirimbo. Ibyo bintu nabivuze ntabwo nakiriye no kubivuga. N'ubundi nyine abafite ubumuga turacyakeneye kudahezwa, urumva. N'ubu uyu munsi hari abana baze kumenya benshi badashobora kujya aho abandi bari mu biro, iyo abandi bagiye mu biro bo babakingirana cyane. Ibyo rero nabivuze, urumva. Oya ntitwavukiye kuba mu bigo by'abafite ubumuga, dufite uburenganzira bwo kuba mu miryango, gukina n'abandi bana, kubuzwa kugana ishuri tukiri bato, dukeneye izo simburangingo tutavukanye, dukeneye izo simburangingo tutavukanye, oya mubimenye tukiri bato, oya mutumenye tukiri bato. Amahirwe ashoboka abafite ubumuga turayakeneye, tubigisha ikoranabuhanga mwibakereza mu iterambere. Iyo duhawe imbaraga nibwo ubushobozi bwacu bugaragara, urumva. Iyo duhawe imbaraga nibwo ubushobozi bwacu bugaragara. Dufite abantu benshi bafite ubumuga, b'abacuruzi, abahanzi, abakora mu mabiro anyuranye, abanyamakuru barahari, n'inzego zose babonamo abafite ubumuga. Hakenewe rero ko n'abandi aho bari hirya no hino bafashwa kugira ngo nyine nabo bamenye impano ibarimo, bisobanukirwe kugira ngo nyine babashe kubaho badateza amaboko. Tuva kuri ino topic, ni iki kintu cyakugoye ukimara gutangira guhuma? Cyangwa nyine no kwakira nyine ubwo buzima ngiyemo, no kuyoberwa nyine. Urabona hari igihe genda ubye hari ibintu byinshi nze muri Kigali, ariko hari ibikorwa bihari byinshi ntazi. Dukeneye ko tunatemberezwa abantu bafite ubumuga, tukagera duhabwa amakuru y'ibintu ibintu nyaburanga cyangwa se ibintu bifasha mu buzima, tukaba tutabwirwa byiza, ukanabigeraho ukabikoraho ukabyumva. Uko nutareba arasacinga, arinukiriza, uri kumva. Ibintu byose amakuru tukaba tuyafite. Nashishikariza rero buri wese aho ari ufite ubumuga kwitinyuka no guharanira uburenganzira bwe, ntibamukingirane mu nzu ngo yemere cyangwa avutswe uburenganzira. Ikindi turajya mu buyobozi tugatanga ibibazo, nk'ubwo gihe wanyibye natanze n'ikirego kuri RIB ntacyo bamfashije pe, kandi narabahaye na nimero z'umujura, kugeza naho mbona na nimero z'igisabo nkazibaha, ariko ntacyo byatanze. Urumva ko turacyakeneye imbaraga nyinshi mu buzima bunyuranye, kuko turahohoterwa. Wagira n'amahirwe yo kumenya uwaguhoteye bikarangira gutyo, akanaguca mu maso akigendera. Ibyo rero ni ingorane tugihura nazo. N'inzira zigoye, nazo zituma ari bagenzi banjye batajya bagera ku muhanda. Hari benshi rwose badafite amakuru y'umuhanda ukuntu bimeze. Ni ikibazo. So nta kundi byagenda, ariko buriya ikintu cyose kibaho kubw'impamvu. Hari impamvu Imana iba yaratumye bigenda gutya. Bahereza ijambo ry'ihumure kuri uno munsi, twinjire mu gitaramo noneho dutaramire bya nyabyo. Ngira ikintu bagenera ubutumwa bahereza. Kuba indirimbo yitwa Ubuzima. Inzira nibwira umugenzi, iyaba inzira yabwiraga umugenzi, simba mbayeho nk'uko mbaye, naraye amajoro 8 ntekereza iby'ubu buzima, nkareba imbere n'inyuma, iburyo n'ibumoso, nkabona ubuzima
niko bwubatse nasanze ubuzima bw'umuntu meze nk'icumbi nk'icumbi kajugata nk'uburabyo izuba riva bukuma nk'umuyaga uhuhera ukagenda ubuzima niko bwubatse uyu munsi uri mu kiriyo ejo ugasanga uri mu kirori uyu munsi uri mu kimoteri ejo ugasanga wicaye muri hoteli ubuzima niko bwubatse nasanze ubuzima bw'umuntu umeze nk'icumbi ucumbi kejo ugataha nk'uburabyo izuba riva bukuma nk'urwego wurireje ukamanuka nk'umuyaga uhuhera ukagenda ngo niba wari ufite umukunzi imiryango ye ikabyitambikamo iki si igihe cyo kwiheba cyangwa se ngo uheranwe n'agahinda yego ibibazo bibaho ariko tugomba no kwihangana mwirinde guheranwa n'agahinda bafite ibibazo n'ukuri bizashira n'agahinda bafite ibibazo n'ukuri bizashira ubuzima niko bwubatse mureke mbabwire umugabo umwe wabyaye abana umukobwa undi umuhungu ariko ababuza kwiga uwo mwana we w'umukobwa yabujije kwiga yabaye umuyaya bamuteye indubwa ruhiri wabo undi mwana we w'umuhungu yabujije kwiga yabaye umurata yagiye kwiba bamukatira itanu ubujiji ni isoko y'ubukene ubu ni ubuzima ni icumbi ry'igihe gito ako n'amarefu yose yo kubona mu ijoro mwirinde guheranwa n'agahinda bafite ibibazo n'ukuri bizashira nta bitagira iherezo ubuzima niko bwubatse niba wari ufite umugore wajya ku rugamba akaguca inyuma iki si igihe cyo kwiheba cyangwa se guheranwe n'agahinda niba wari ufite ababyeyi mu bihe bibi ukababura iki si igihe cyo kwiheba cyangwa se guheranwe n'agahinda yego ibibazo bibaho ariko tugomba no kwihangana n'ubuzima tugomba kwihangana yewe numva amarangamutima ndenze naye ndi hafi no kurira so urakoze cyane urakoze iyi ndirimbo hari abantu benshi ifashe cyangwa se ikoze ku mutima tunagana ku musozo ndumva nta bindi twarenza kuri ibi turi kubyina umutaha bahereze tugende rukomere impamagazi hari inyama tserwaga guhunga yigabije horagiye impeta nkuru zivugiye mu rugero wehe yemwe we abagira inama imana iraba
rugabo rwa nzunga runihura yitwaza ruzinda yandikira ibirori kuje komera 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 ubwo bene utarabana kare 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 yemewe abagiye inama Imana irabasa tubitumugisha tubonye abatoromyi beza irebera u Rwanda ni rwiza Rwanda ziza uraberewe n'impamo ibikubereye byo ni byinshi ufite amashyamba atanga umwuka mwiza inzuzi nyinshi zibereye babireba ufite ibiyaga byiza binogeye babireba Rwanda ufite ibirunga birimo ingagi utapfa kubona ahandi imisozi myiza n'ibibaya byiza ukagira n'ibishanga amariba meza amwe aryohera inyama ufite ibyanya byinshi nyaburanga bigutatse Rwanda we reka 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 Rwanda we irebera u Rwanda ni rwiza Rwanda ziza uraberewe n'impamo cyane nagira n'uwangu wabunuza mugana ukunda babongeza mugana uwangu umuhungu n'akagira umuntu uwangu umukobwa n'akamukozi wangu Rwanda we mumureka zibonana n'akanya we abagiye inama Imana irabasa tubitumugisha tubonye abatoromyi bitandira gukomeza kwinda umugabo namusaze mu ndakegerwa komera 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 n'umuhanzi udahana twa zinzi wanzige reka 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 irebera u Rwanda ni rwiza Rwanda ziza uraberewe n'impamo ndabashuje cyane ko numva birenze kwemera biruzuye ntabwo birarenga yewe Manzi na Innocent bakoreza akantu dusoze Manzi na Innocent rero ikibazo cyabo kiri kwigwa abakoze ku matamasi aho ushaka Manzi na Innocent baranaberewe Manzi na Innocent we love you Manzi na Innocent turabakunda cyane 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 Manzi na Innocent nukuri turabakunda cyane iyo bashyize hamwe imbaraga bagera kuri byinshi Manzi na Innocent turabakunda Nalingi yo mingi na wapenda I love you so much Manzi na Innocent isonga mbere wonderful turakumbuza abantu igitaramo cy'ubutaha cyane gira ikintu ubwira abakunzi bawe gira n'icyo basaba ugire n'ikintu Murakoze cyane ndabaza gushimira nyine Manzi na Innocent buryo badushyiraho televiziyo twisanzuriraho cyane hanyuma mbwire n'abakunzi banzinzi show ibintu ko ari uburyohe baje kuri nzinzi wanzigiye basacinge nyine barebe ibikorwa byacu nanashikariza kandi abantu muri rusange guha agaciro umuntu ufite ubumuga bwo kutabona n'abafite ubumuga muri rusange ariko niba muhuye n'umuntu ufite inkoni yera be kuryana inzara ngo sirango ningi ibi ni ibiki ahubwo wananyegera ukambaza cyane nkabigusobanura murakoze cyane mwakoze nta mbuga nkoranyambaga kuri nzinzi wanzigiye n'ubundi YouTube channel murumva rero mugomba gukora subscribe hose no kuri Instagram Oye ndani nimero yanjye 817 76000 ariko baranayifite ba Manzi na Innocent turaza kuyishyiraho turagushimiye cyane Imana iguhe umugisha uradutaramiye kandi utanze n'amagambo y'ihumure ku bantu bari badukurikiye
Imana iguha umugisha. Akoze cyane.